Yewe. Uranyihobezwa mu biki? Nuko na nagukunda. Uyu munsi niwe mpura n'abakobwa beza gusa, sinzi impamvu rero. Yewe data we, none se wambabare byibura ukambwira n'izina ryawe? Kirimo ifeza. Ye, nitwa Ndakora Kikazi, ariko uburyo ki bazi ko ndi umuntu ukora bikizana, wakwemera nkagukora nawe ukareba. Urabona iyi catégorie wayishobora? Yewe data, natwaye za makuzungu, ntwara za rukurana, za romoruke, iyi karina niyo yananira. Ariko mwana, mwajye mureba, wajya undeba nawe ukareba. Ntabwo Uzi ko byashoboka. utarambona neza. Kwakira ifeza ntabwo byashoboka. Byashoboka se? Twe turashwanyaguza imbere cyane, ndani ndani, Dar es Salaam, Tanzania. Nawe urahora avuga ngo gusa urabona ye nagutse, umva niyo nakwikora ubu nakwikora n'izina ry'Imana mbere yo kugira ngo wemere ko nanashoboye. Mwana, sijye n'amahirwe tugiye guhura ra. Ya, uri abanyamahirwe. Amashyi. Amakuru bite se? Nanjye mvuye ku ishuri gufata bulletin. Waratsinze se? Naratsinze, ubu ndayifite y'uwa mbere mwiza cyane, ngomba kumpemba. Wanyega turebe. Zirakora y'uwa mbere. Iyo. 84. Watsinze koko. Uri bageze nyiri n'amahirwe. Mwana, wavuze ndaguhemba iki mwana? Ugomba kumpemba, mba nakoze. Ngomba kumpemba rwose, mba nakoze. Urabona mba nagerageje, biba bikomeye, ariko Wagerageje rwose. nashyizemo imbaraga zose kugira ngo nzabashe kwimuka ndi uwa mbere nk'uko Ndabona wari uwa mbere ku kigo. nabyishyize mu mutwe, yego. Shana, naragusengeye pe. Warakoze cyane. Sha, umva, ntaguhembye ntabwo nawe ndi umubyeyi. Ababyeyi bose bameraga nawe twari twiga dushyizeho umwete ntego. Sha, umva rega, ntabahuza ni kimwe nuko nanjye nakubwira ntiyaba abana bose bameraga nkawe, ngo abana bose baba bameraga nkawe, ariko ntabahuza. Ntabwo byakunda. Nawe ndagushimiye kubw'urukundo ukunda abana, kandi iyo ababyeyi bose bameraga nawe tukajya twiga dushyizeho umuhate, ariko byose Imana izajya ibidufashamo bigende neza. Sha se mwana wanjye, ni nkuko nakubwira ngo abana bose baba bameraga nkawe, ariko ntabahuza. Keza rero kangere mu rugo, urakoze. Ngiye ku cyanjye rero, ntondaguramo iki ariko tugiye ngo tayari ubu ndakombe ndagera nyakwarya. Isi saha nisanga n'ubu utaragera mu rugo, uri kugenda nk'ugera mu mazi. Iyi si niyo. Nabanje kujya ku kabari, banza gushyiramo kamwe kugira ngo gahunda noneho nzinyuzemo ebana fresh. Ndabona biri bukunanira, utangiye kureba nka Marie-José ugira gutya wowe. Ndabona utangiye kureba nka Marie-José Umva, iri kwitara. Hari igitekerezo wampaye. Uzi ko ngenda neza nahuye na serveur, nagahita bigira, nkahita nsanga birimo biragenda bigwa neza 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 kabisa. Kamara utangiye kudigadiga, bimeze gutya ngo nugera ku mashini urabasha Ubu ndakomeye, ahubwo ubu ngubu noneho uraje, uretse ubutaha nimwongera guhuza ahita umenya ko byaciyemo neza. Byaciyemo gusa, banza ugabanye gutitira, kuko n'ubu ndabona uri gutitira ugeze no mu Oya, ibi ni ibyishimo mwana, byihoreye, ibi ni ibyishimo, nta makuru. Reka tugere dukore action, igikorwa. Next time muzabona ntangiye ku arebe. Karibu rwose, karibu kiriya. Hano hantu haba utuntu tugezweho. Ewa, tugezweho kabisa. Ndashakamo akantu rero Kari keza. Karibu no mu nzu birahari, muze tubereke. Ewana kabisa, kano kantu. Okay, ni keza kabisa. Aya mugore wanjye ni munini, ntawe kano kamukwera. Turakwereka Ndashaka n'izindi. akantu kameze neza kabisa. Akajipo. Akajipo. Turakwereka. Utujipo, udushati. Kano ka Miami. Turi sikise, ebana kabisa, kano kantu ariko kaba ari neza. Kano ni neza cyane. Kano kantu kaba ari neza. Noneho rero ndashaka akantu byagenda na buriya ni akahe? Akantu byagenda n'aka black, dore ni aka ngaka papa. Birajya no gusa nyine, urabona ko n'uwo musisita byagendana. Iyi ni black igezweho cyane. Ebana kabisa rwose. Ubu ngubu noneho ndashaka n'agapira kugira ngo N'agapira. umugore wanjye mu hekeya kabisa, mugure utuntu twiza tugezweho. Agapira keza cyane, agapira ajyana no mu mbeho, keza k'akavarezi. Imbeho imeze nabi byo. Imeze nabi muri iyi minsi. Kabisa. Okay. Kakabara ni keza ku muntu w'umumama. Noneho rero mbwira igiciro. Igiciro. Turajya tuvuga mweru, ubu nibona umweru utaraduhenda cyane uyu mupira. Agapira rwose, ariko kanditseho ngo Kanditseho Home West. Home West. Home West. Aha uzamujyana mu nyenyeri yose hamwe uramuha 27,000. 27. Ntangiye, nta kibazo cy'amafaranga afite. Ahubwo noneho ebana, ahubwo reka nze mpite ngenda hakiri kare. Ahubwo chérie wanjye ndashaka kumwatsa, nkamugurira utuntu tumeze neza, Mwatse. ku buryo ebana ibintu byose ari wane. Umwenda wose uzaza hano kwa Pazo, nta Ebana kibazo. kabisa rwose. Shopping Pazo, ukamuzingire neza. Nzingire neza noneho. Okay. Ni karibu kabisa. Nanjye ngufashe kubera ko njye mfite igihe gitoya kabisa. Ubu ngubu ebana, ubu ngubu umugore wanjye ngiye kumwatsa fresh. Ebana ubu ngubu noneho hano kwa Pazo nzahagaruka kabisa, nje kumuhahira ntari bito. Yego komara, usikanze ko kurabona ikubereye no kuntu isadutse gutya ku ruhande, wagira ngo ni urubindo. Yego komara, ahubwo jyewe reba sha. Ariko namenye ko wambaye rumbi. Ntabwo bita inkuru mu Ntabwo zikigezweho, ahubwo agiye utoni n'akabiri. Zimeze neza, izi nizo z'ababyeyi. Ariko man gafisi Irushanwa ubyemera w'abahungu bacu, ubu koko turanze turarumbiye, ariko mujye mundebe ubu, ndebera nk'uyu nguyu nawe uranze urananiranye. Ese hari ikibazo? Wambaye ikanzu ya mama None wawe. se hari ikibazo? Wayambaye nyine kugira ngo Kandi igihanga uranze ubaye gihangara koko. Oya, hariya ku murenge hariyo Miss Gabo, twagira ngo nyine twambare turebe ko bizagenda neza, kugira ngo bizagende fresh, nkubita inkuru mu Ubwo se ukaba ubona wa mukobwa urimo utereta hariya, urabona azakwemera? Wenda se uriya mukobwa azabona ndi umusitari, areke kuza, agomba kuza ndi umusitari. Azakwemera atese kandi wiwe Kandi ndi muzahura wambaye umusitari ikanzu kandi ndi n'iye? umusitari, naciye no kuri za televiziyo zose. Ndakurahiye, ibyo bintu wigira ntabwo bizaguhira rwose. Oya, bizagenda neza, icyo nzi cyo. Nawe w'umwana ko kubaye ikigoryi. Irushanwa nanjye ngomba Ihorere hasi, tuzaritwara. Ahubwo si ubu ni icyo utabona, urabona irushanwa. Reba ibitenge byiza bikeye biryoshye, reba ukuntu berewe. Iyo reba nta kintu baba bazirata. Wabibwirwa n'iki? Turarumbije. Twigendere rata, tuve kuri aba ngaba. Bitereye aho ngaho. Bro, bite se? Hari ibyo wanga. Amakuru yiwe hanura? Sha, ntari bikabisa. Ewa, nanjye mvuye school kuzana akaripoti kanjye. None se ubwo ibyo ni ibiki uba umbwira? Ako wagiye unatega amatwi ukumva ibintu mba ndi kukubwira. Ibyo ngibyo nta mwanya wo kubyitaho. Okay, reka noneho ngiye nkubwire. Urumva njyewe ikigo banjyanyeho gifite abarimu bigisha, ku buryo nabaye uwa mbere, bampemba amakayi n'amakaramu. Umwaka uzarangira nta kintu na kimwe nkeneye cy'ishuri cyo kurusha mama. Ariko warambonye kabisa, ibyo se bihuriye he n'ibyo ni? Ese ubundi wowe wagiye uva mu bintu uba Ubundi urimo? uzi ikibazo mba nifite? Ufite se ikihe kibazo? Reka, Kukwereka reka, bulletin yanjye aricyo Reka. bigutwaye? Reka, ibyo ngibyo ntaho bihuriye n'ikibazo mfite. Okay, urashaka iki se? None se ubwo watsinze ibi birahaha? Natsinze nyine, kubera iki se nabikwereka? Ntabwo ari bro wanjye? Ngaho nyereka inyungu. Ase wagiye wishimira ibyo umuntu aba yagezeho? Niba waranze kwiga, ngewe ndiga. Urumva abandi baba babyishimiye ko natsinze. Reka, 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 reka. Byihorere ntari. Yewe, inyungu utakuye mu kwiga nanjye ntayo nabonye. Umva, byihorere, n'ubundi nahuye nari bagize anyihera kibiri. Kibiri? Singahe? Eh. Utangiye Akira kunyiryaho. rati, akira. Ariko se sister, urampunze se? Uriya n'uhise unkunda No, kubera no, bino reka bintu nkwereke. mba nabikoreye, man. Sha, byihorere, n'ubundi nsanze nifitiye ikibazo cyanjye. Ikibazo Ahubwo cy'iki se, se? Umva nyine. Oya, jya. Nyine sister, umva, ariko nkubwire, ahubwo wowe bibaye byiza. Sha, ndabona wanatsinze, man. Musa, na kimwe uri gusoma Umva, cyangwa urimo kureba ko oya. yabonye bibiri byanjye? Oya. Ukunze Njye kureba leta ndabona nabonye bibiri watsinze, byanjye. ni ukuri ndabyishimiye. Aha, urayarya. Cyatanu. Savamo ibitabi byawe. Aho rwose kabisa kabisa, ngana. Reka jye sinamera nawe, man, ntabwo namera Noneho nawe. nyine reka nkwereke, reka nze nyine byibuza hariya ndaguha sengisi. Sengisa niyo ndi Kanze busigara. nyine noneho. Ariko turasezeranye saa 12 uri hano se, ariko Umva. Ubu uri hano. Man, dore n'amarigara ubu ngubu rwose ikintu cyabuze, ariko nari mfitemo n'agasigi nawe nyine tu, sibyo? Njye ariko urabona nawe nyine n'iki n'iki mu rugo baba bambuze. Sibyo, biriya gihe uba ugenda nawe ubijyanye guhebura ibintu uba ushigate wagira ngo ni ibikira. Igihe half time upatisha. Ariko banze kwiga, ariko uzahura n'akaga. Ngaho banza unywe ibyo bitabi byawe, nzaba ndeba, ariko muzehe nakubona. Jya ugumya ubinywe tu, urumva? Sarwa, jya uzoma ibyo bitabi byawe, nzaba ni ibintu, reka kubinuramo sarwa, reka kubinumiramo. Ariko sister, Ahubwo ni papa azi kunywa bino mwarasaze. bitabi, papa azi kunywa bino bitabi. Imana, bino bitabi mutareka sarwa, bizakwica, bizakwica. 5 cyanjye ndakiguhaye, saa 12 ujye saa sari goma tudaserera. Sha, Saa 12 ahubwo ujye sister, saa ngaha. urakoze, reka mbanze njye no kugura akantu Tera kamwe mani nyine. bangu. Dore Imana igiye kukuraho amaboko, ugiye gutwita ndetse ugiye no kuba umukene. None se nkora iki, pasiteri? Icyo ugomba gukora rero, ongera ugarukire Imana, uze mu rusengero. Imana izabikuraho, nta kibazo. Izabikuraho niwisubiraho n'urukundo yawe. Pasiteri, pasiteri, nje kugutura ikibazo cy'umugabo hariya witwa Sinamenye, akubise umuntu yenda kumwica ngo amuzize iki? Amuziza ngo kuba yamunereye mu murima, arangije amutera n'amavi. Icyo turagisengera. Muragisengera? Icyo turagisengera, nta Rwose kibazo. udufashe, Sinamenye yabaye Sinamenye hariya. Yego rwose. Ibyo Udufashe. turabisengera. Yaramutwarise Yaradusengeye, numva ngiye mu mwaka. Amuhora ngo Ibyahatari. Kumusanga. Pasiteri Rwesha. Ubwo se singuye, pastor? Muraho neza. Pasiteri, wowe wasengeye umuvandimwe wanjye arangije ngo arakizwa. Imana irakora. Imbere cyane. Mukomere. Meze neza. Ariko pastor, kugira ngo usabe, sibyo? Umuvandimwe wanjye akeneye gusengerwa, ariko we ntabwo abikozwa. Turi kuvuga ijambo ry'Imana, uri kumva mbona nyine ari gufashwa, ariko iyo tutabirimo aba ari imbobo, yakubise amapoketi ubuvumbuti. Reba n'ubu, ubu wenda ashobora kuba yanyubashye kuko navuze pasiteri, sibyo? Ariko iyo nicaye mfite Bible yanjye ndi gusoma, antega amatwi, ariko ntabwo avuga. Ariko mujya kubona ari kuvibura ibintu ntazi. Ariko ikintu kindi nakubwira cyo ni kimwe, mbabarira ntavangata utamusengeye. Rebe burya nawe warubaye. Nanjye ndahari. Uriya budisi sisi twaba turi kumara umwanya n'abandi ra. Reka turaza kuganira nyuma. Pasiteri, pasiteri rero yemerutse kunyahana umugabo amaze kunkubita, arankubise kuko yaneruje amabyi ndayamukubita. None ubu ngubu ni ukuri ndagira ngo usengere akabuno kanjye, pasiteri. Ikibuno cyanjye cyarananiye, ariko ngira ngo usengere ngire byibura kigira icyo cyakora. Toka shitani, Mwese abazimu make bake. numvise. Humura, ndagusengera, kano kawe kajya ku murongo. Ikibuno cyanjye Kaze kajya cyarananiye, ni ukuri. Kizakijya nawe kireba Ubu neza. kirakira se? Nta kibazo, birakira, ndagusengera. Okay. Mwese ahubwo Nda- mupfukame hasi mbasengere. Mwese mupfukame hasi. Nipfukama nkahanya se? Humura, nuhwanye nabwo urayatoragura. Niki? Mupfukame basengere. Noneho icyambere ni ukwizera, mbonye mwe mugiye kubikora. Noneho ngiye kubaha gahunda. Mwese ku cyumweru tuzahore ku rusengero, buri wese azataha yasubijwe ku byaha bye, ndetse muzabona ibindi bisubizo bibiri. Amen, amen, haleluya, haleluya.